tuzabahoza ku mutima. Rwanda nziza nkuzi y'amahoro hogoza ryacu, igihugu gitemba amata n'ubuki, ukaba umugongo mugari uduhetse. Dukundira utwumve twe twese abahujwe no kuguhoza, ngo ukomeze ujye mbere kandi wowe gusubira iyo wahozeho hateye intimba. Ntitwakwibagirwa icuraburindi wanyuze mu mwaka w'1994 ubwo wahekurwaga ugakorwa mu nda n'abawe, none uyu munsi uracyafite ibikomere uterwa n'abawe wabuze. Izo ndatwa zapfuye rubizi zira uko zavutse muri jenoside yakorewe abatutsi, tuzazihoza ku mutima bityo ikivi cyazo duhore tuharanira kucyusa. Reka nshuta nsaba buri wese ngahora aharanira amahoro, ingendo nyayo ibe kwigira, bityo iki cyago ntikigasubira ukundi. Abarokotse iki cyago kandi mukomere, imihigo irakomeje, tujye mbere. Nihita yizuka ijuka kaserukutse rw'uruhage rwa bigogo bya moto w'umuhondo rwa nkoko ya nkwakuzi, ifata ishoka bugasamara ibishyika bishyirwa umutware ku mutima, ishyikana ku mubiri ingeri yasumbye inkiko nyamuca mu gakangabere kugacira ikintu mico myiza yahaciye. Itezo Sosthene.